Matwe n'umugabo Zakariya n'umusaza uvuga ko afite imyaka ibarirwa mu ijana y'amavuko avuga ko yaturutse imasisi ariko uyu musaza turi kumwe aravuga ko mu byukuri ubuzima ntabwo ubuzima ntabwo ariko turabura amayisha ibyo kurya ntabyo amafaranga ntayo kuri ibyo kurya byangana amafaranga Uyu musaza ubuzima avuga kabayemo ntabwo abisangije reka twumve nabandi uko bavuga ubuzima buhagaze muri imisi ntabwo duhaza rwose ni make ntabwo duhaga rwose nuko genekerereza gusa uteka kumanywa mwamara kurya ubwo nuko nimugoroba wareba guteka nimugoroba ukasanga bitazakugeza ku kwezi Kwa hoga hitamo kumenyereza abana kurya rimwe ku munsi barabimenyereye hari ikibazo nyine abantu inzara ibintu na ibintu by'inkwi n'abajya bantaga byapfa kubiduha vuba ariko nyine nukwihangana ikibazo cy'amafaranga impunzi z'abanyekongo zivuga ko ari make zigereranyije n'uko ubuzima buhagaze muri iki gihe ni ikibazo na ministeri y'imicungire y'ibiza n'impunzi ivuga ko izi ministre de bonheur Jeanne d'Arc aravuga icyo bateganya n'ubutumwa bagenera impunzi kuri iki kibazo mu byukuri rero twebwe icyo tubafasha mu gihe bakiri inahangaha twagiye muri iriya gahunda yemejwe urwego rw'isi ya Comprehensive Refugee Response Framework ni gahunda yo gushaka ibisubizo birambye ku mpunzi zihisemo cyangwa mu gihe hahise twatoranyije igisubizo cyo kubatuza kugira mu gihe nyine byagaragaye ko aho bagomba gusubira nta amahoro ataragaruka neza kugira ngo igihe batuye mu gihugu cyacu cyane cyane aha ndavuga mu Rwanda babe babasha kwigira babe bahabwa ubushobozi bwo kwiga imyuga iciriritse cyangwa itandukanye bityo babashe kwishakira ibisubizo U Rwanda rucumbikiye impunzi zisaga 150,000 zicumbikiwe mu nkambi esheshatu muri izo mpunzi 30,000 zituye mu mijyi nyinshi zituruka mu bihugu bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'u Burundi Peter Muyombano Flash TV